twese turi hamwe dufatanyije twageze kuri byinshi mu mwaka dusoje wa 2022 mu biganiro bitandukanye bitewe n'icyo buri umwe yiyumvamo twarabanye twaraganiriye twarishimanye twamaranye irungu mu buryo bwose butandukanye muri aka kanya mu izina rya AYS umuryango uduhuza twese fasha uno mwanya ngo mbifurize mwe n'abanyu mukunda umwaka mwiza wa 2023 bifurije yuko uno mwaka muzawubonamo ibyiza byose mutabonye mu wabubanjirije muzishime kurushaho muzahahe muronke Imana izakomeze kujya imbere mu bikorwa byanyu natwa ha ibiganiro bizakomeza kuba byinshi buri wese azakomeza kubona ibyo yisangamo bitewe n'ibyo akunda muri uyu mwaka dutangiye nta rungu muzagira nk'ibisanzwe dufatanyije tuzagira kuri byinshi nongere nti umwaka mwiza wa 2023